Habayeho umwana witwaga Keza. Keza ni umwana wakundaga ibikinisho bye, ntiyakundaga kubisangira n'abandi bana, ntiyakundaga no kubikoresha ngo bakinane n'abandi bana. Yumvaga ko niba igipupe mama yakimuzaniye ni icya Keza, nta wundi muntu ugomba kugifata. Nuko rero bana, reka mbatere inkuru. Keza ubwo umunsi umwe afata umupira we ajya mu kibuga aho abana bose bakiniraga. Ageze mu kibuga, abandi bana baraza begera Keza, baramubwira ati: "Keza, reka dukine. Keza, reka dukine. Keza yazanye umupira, none tugiye gukina." Abana barishimye cyane kubona Keza yazanye umupira, kubona bagiye gukina ibintu bishyashya, kuko abo bana bari barimo bakina umugozi, ariko kuko umugozi bari bawurambiwe, babona Keza azanye umupira, babona ni ibyishimo kuri bo. Nuko babwira Keza ati bakine umupira. Keza arabareba, arababwira ati: "Oya, umupira ni uwanjye njyenyine, ndi bwikinane, ntabwo nshaka ngo muwuce, ni uwanjye, nta muntu nshaka ngo dukine, ndikinana, mutaza no kuwanduza." Abandi bana byarabababaje, birabababaza. Nuko rero barigendera, basiga Keza aho ngaho ari kwikinana wenyine, atera ishoti akawirukankaho wenyine. Ntabwo byari bishimishije. Nawe arabireba, abona ntabwo ari kwishima, ntari guseka kubera ko ari gukina wenyine. Keza abonye rero ibyo bintu nta byishimo bitanga, kandi abana dukina kugira ngo tugire ibyishimo n'umunezero, twunguke inshuti, nibwo yigiriye inama yo kuvuga ati: "Reka njye gusaba imbabazi bagenzi banjye, babwire ko ntazongera kwanga ko dukinana. Nibambabarira, ubundi ndabemerera dukine." Keza yigiriye inama nziza, aragenda asanga abandi bana aho bari bari, arababwira: "Nimumbabarire, ntabwo nzongera kwanga ko dukina." Nuko abandi bana babyumvishe, kuko bari barakaye, bamwe babanza kubyanga, ariko umwe muri bo arababwira: "Iyo umuntu asabye imbabazi barazimuha, mureke tubabarire Keza, ubundi tujye gukina." Abandi bana rero barabyumva, babyumvisha ngo: "Oh, tujye gukina, tujye gukina, tujye gukina." Keza ahobera abo bana, nuko baragenda barakina, baratsinda, barishima. Keza yunguka inshuti, umutima we wuzuye umunezero. Kuva uwo munsi rero, Keza ntabwo yongeye kwikubira ibintu bye, ahubwo yasangiraga n'abandi bana, yaba biswi mama amuzaniye yasangiraga n'umwana bari kumwe, yaba ibikinisho yakinaga n'abandi bana bari kumwe. Rero isomo ririmo hano twakiga abana ni uko tugomba gusangira icyo dufite icyo ari cyo cyose n'abandi bana, kuko bitwigisha iki? Bitwigisha urukundo, tukagira umunezero mu mutima, tugakura turi n'abana beza bakundwa n'Imana, bashimwa n'Imana n'abantu. Si njye wahera rero, nongeye kuvuga ngo si njye wahera, ariko ntabwo ari umugani, kari agakuru gatoya. Ndabakunda.